Ntushidikanye ukanda like nimba wakunze video yacu. Niba kandi uri mushya kuri channel, kanda ahanditse subscribe, ukande no kuri ako kazogera kugira ngo inkuru zacu z'ubutazi tazajya zigucika. Twagiye. Si turaza kuvuga ku kibuga cy'indege cya Bugesera. Bugesera International Airport ni ikibuga cy'indege kiri kubakwa mu Bugesera, ariko hari ibintu byinshi utakiziho, hari ibintu byinshi uri buze kuba ukimenyaho. Mu byukuri ni ikibuga cy'indege kizaba ari mpuzamahanga kandi gifite ubushobozi buhambaye cyane. Kora subscribe rero kugira ngo inkuru nk'izi ngizi ziba zimeze neza cyane, zijye ziba uba uwa mbere nyine guhita uzibona mu buryo bwiza cyane. Ikibuga cy'indege cy'i Bugesera nyine cyubatswe mu karere ka Bugesera, gifite byibura cyubatse ku ilometero kuri metero zigera ku 400,200. Iki kibuga cy'indege kikaba kiri kubakwa na kampani yo mu gihugu cy'Ubutaliyani, akaba ariyo nyine yatsindiye kucyubaka. Ikindi kandi ugomba kumenya nuko kiri ku birometero bigera kuri 25 uvuye mu mujyi wa Kigali werekeza nyine mu ntara y'Uburasirazuba. Kikaba nyine nkuko nabikubwiye kiri kuri ku butumburuke bwa metero 400,200. Gifite ubushobozi bwo kwakira byibura mu gihe cy'umwaka abagenzi bagera kuri 1,800,000. Iki imirimo ya mbere yo kubaka nyine kino kibuga cy'indege igomba kuba yarangiye byibura mu mpera z'uyu mwaka nyine wa 2019, kandi biteganyijwe ko kigomba gutangira mu mwaka w'2020. Nyuma rero yuko nyine ngo gitangiye gukoreshwa, kikaba kizanongererwa ubushobozi aho byibura kizongererwa ubushobozi kikaba cyagera kwakira abantu 1,500,000 ku mwaka, ku gihe cy'umwaka nyine. Iyi kampani rero icyubaka ikomoka mu gihugu nyine cy'Ubutaliyani nkuko nabikubwiye, izasimburwa na kampani yo mu Bushinwa yitwa China State Construction Engineering Corporation, ikaba ariyo nyine izagenda icyagura nyine nkuko namaze kubikubwira. Iki kibuga cy'indege cyatangiye nyine kubakwa nyine deja ubungu imirimo yacyo ikaba ikomeje kugenda igereyo nyine bakigerera. Ubundi kizatwara byibura akayabo k'amafaranga y'amadolari agera kuri 414,000 z'amadolari ya Amerika. Aya ngaya nyine akaba ariyo azabanza nyine kuba acyubaka muri faze ya mbere. Nakubwiye nyine nkuko nabikubwiye bazabanza bubake faze ya mbere izaba ifite ubushobozi bwo kwakira abantu bagera kuri 1,180,000 ku mwaka b'abagenzi. Rero kikaba nyine ayo mafaranga agera kuri 414,000 z'amadolari ariyo azabanza kuba nyine akigendaho. Ubundi nk'uko nyine nyine bitangazwa ni n'aba ingenieur nyine bakomoka muri iki gihugu nakubwiye cy'Ubushinwa bazacyongera, bavuga ko nyine kizongererwa nyine ubushobozi nkuko nabikubwiye kikagera kuri miliyoni, kikakira abantu bagera kuri 1,500,000 b'abagenzi. Kikaba rero kimukongererwa ubushobozi, kizongera kigashyirwaho andi agera kuri 400,000 z'amadolari, ariyo nyine agomba kuba atangwa kugira ngo acyongere nyine. Bikaba rero nkuko uri kugenda ubona amafoto atandukanye agenda nyine agaragaza iki kibuga cy'indege, igishushanyo mbonera ndetse naho uko nyine kizaba giteye, ni kimwe mu bibuga bizaba bimeze neza cyane. Akaba rero nk'uko
amakuru nanone dukesha ikigo cy'igihugu cy'iterambere cya aricyo nyine kizwi nka Rwanda Development Board kivuga ko nyine imirimo yo kubaka kino kibuga cy'indege iri kugenda neza ndetse ko hari n'icyizere cy'uko mu mpera z'uno mwaka wa 2019 kizaba cyanarangiye kubakwa. Akaba rero ibintu byinshi byerekeranye na kino kibuga nk'uko namaze kubikubwira ni nuko nyine kizaba ari kimwe mu bibuga nyine bi navuga ngo bikomeye cyane. Ubundi amafaranga ya nyuma navuga ngo abumbi hamwe azubaka ndetse azashyira azasiga kino kibuga cy'indege nyine kimaze kubakwa mu buryo burangiye na mafaranga agira kuri miliyoni 800 zirenga z'amadolari ya Amerika. Kikaba rero nk'uko namaze kugera nyine mbikubwira ni ikibuga cy'indege gifite ubushobozi bwo kuba kizakira abantu bagera kuri miliyoni 1,800,000 b'abagenzi byibura mu gihe cy'umwaka, kikazongererwa nyine ubushobozi bwo nabikubwiye bikazazamuka bikagera kuri miliyoni 4,500,000 by'abagenzi bya buri mwaka. Ni kandi ikindi nakubwira nuko giherereye mu karere ka Bugesera, kikaba imirimo yo kucyubaka nyine igeze kure. Akaba nk'uko abamenya kwa perezida wa Repubulika aheruka kubitangaza yavuze ko kino kibuga cy'indege yizeye neza ko ntago ngo yavuga 100% cyangwa ngo avuge itariki neza yaho kizaba cyarangira, ariko yizera ko ngo kizaba kirangira mu mpera z'uyu mwaka nyine wa 2019. Nyanga bikunda mu ntangiriro z'umwaka w'ibihumbi 2020 iki kibuga kikaba kizatahwa ku mugaragaro. Akaba rero ari kimwe mu bintu byitezweho ko bizanahindura ubukerarugendo bw'u Rwanda ndetse kinazamure by'umwihariko ibijyanye n'ishoramari mu Rwanda ndetse kinateze imbere ibintu ingendo nyine z'abantu n'ibintu cyane cyane mu bikorwa by'ubucuruzi ndetse kuko ni kimwe mu bibuga nyine bizaba biri ku rwego mpuzamahanga. U Rwanda rero rukomeje kugenda rugira bimwe mu bikorwa remezo navuga ngo bikomeye ndetse binubashywe ku rwego mpuzamahanga, ngira ngo nk'uko mubizi u Rwanda rufite imwe mu nzu zikomeye cyane zinakira inama nini cyane hano mu mugabane wa Afurika, zimwe mu nzu nini nyine ziba hano ku mugabane wa Afurika ariyo Kigali Convention Center. Iyi ngiyi akaba ari nayo izakira izaberamo inama y'ibihugu ni Assemblée Générale cyangwa ni inteko y'umuryango nyine w'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza Commonwealth. Inama nyine ikaba izabera mu Rwanda ikabera muri iyi nzu ya Convention Center, imwe mu nzu navuga ngo zikomeye cyane mu Rwanda. Mu runo mwaka kandi uziko nyakwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yanatashye ni inzu y'imyidagaduro ya Kigali Arena, ni imwe nayo mu nzu navuga ngo zatwaye akayabo k'amafaranga. Tukaba rero tunitegura nyine kwakira iki kibuga cy'indege gishya cya Bugesera, kizaba nyine gifite ububasha navuga ngo buri ku rwego mpuzamahanga, kikazakira indege nyinshi zitandukanye. Ubundi mu busanzwe ikibuga cy'indege cya Kanombe hari ubushobozi kitari gifite, hari indege buriya zidashobora kugwa kuri kiriya kibuga bitewe n'ubushobozi bwacyo nyine. Ibi rero bikaba ari bimwe mu bigaragaza nyine iterambere ry'igihugu ndetse n'ukuntu igihugu gikataje mu kuzamura urwego rw'ibikorwa remezo, ndetse akaba ari ikintu cyo kwishimira cyane mu Rwanda. Ibi rero nk'uko uri kugenda nyine ubona amafoto agaragaza uko kino kibuga kizaba kimeze ndetse na byinshi bizaba bikiranga, ni kimwe mu bibuga navuga ngo byanatanze imirimo ndetse na navuga ngo ni job creation nyinshi zagiye zituruka kuri kino kibuga cy'indege. Akarere ka Bugesera rero kakaba nako kamaze iminsi kari gushishikariza abashoramari gushora nyine imari muri aka karere kubera ko kazaba gafite kimwe mu bikorwa bikomeye cyane hano mu gihugu. Navuga ko
urumva ko ni amwe mu mafaranga menshi azagenda nyine kuri ikino kibuga cy'indege hafi agera kuri arenga miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika n'amafaranga menshi cyane. Ikibuga cy'indege rero cya Bugesera nkuko nabikubwiye kikaba kiri ku buso nyine bwa ni ubuso bwa metero zigera ku 4200 niho nyine cyubatse, kikaba nanone nkuko nabikubwiye kiri ku birometero bigera kuri hafi 25 uvuye hano nyine mu mujyi wa Kigali. Kikaba rero gikomeje nyine kugenda kinubakwa, imirimo yo kugisoza ikaba izaba nyine irangirana no mwaka wa 2019 nkuko byitezwe atabaye impinduka. Ibi rero bikaba nkuko ubundi itotari cyangwa nkuko nabikubwiye y'amafaranga ari exact cyangwa yanyayo yitezwe kugenda kuri kino kibuga ni miliyoni 818 z'amadolari y'Amerika. Akaba rero ari kimwe mu nyine mu kiganiro nashaka kuza kugaruka uno munsi kukubwira ibyerekeye kino kibuga, ibyerekeye imirimo yo kucyubaka aho igeze ndetse na byinshi twaguteguriye nyine bijyanye na kino kibuga nkuko nabikubwiye. Nizere ko nyine wagize ibihe byiza cyane. Ubundi kora subscribe niba utarayikora, ukande like, ukore comment, ukore share kuri bagenzi bawe kugira ngo bazajye babasha gukurikirana ibiganiro tubagezaho bya buri munsi, kugira ngo nyine tubashe kugenda tunamenya byinshi bitandukanye biba bivugwa hirya no hino.